sindabona umwanya ko muri iminsi hashize nk'icyumweru mfunguye restaurant undacyari mu bintu by'inyanya n'ibitunguru n'iki byose nahagaritse ibitaramo cyangwa konseri kubera ubushobozi buke bw'umubiri umubiri warunaniwe ikindi muri mu kwa 10 nduzuza imyaka 10 muri carrière so itariki natangiriyeho comedy cyangwa se gukina filme niyo nzicaro nkavuga ngo mu myaka 10 maze muri carrière nyikuyemo iki Silveri beza akura beza cyane apana ubwiza byo gukurura abagabo man restaurant ntabwo ari akabari Don't choose live kuki najye ugutegeza ko nawe ugiye kimwe wakora concert ya bwite tukaza tuje kuri Clapton ikintu wabwira cyo nuko ngiye kunsenyara zikoze ubu rero abatarazikora nabo bazikore bamenye ibyabyo buriya nubwo dukora concert ni mukagenga tubikuramo amafaranga nta kintu kivamo kabisa Yes. Ukomeza kubikora ariko ye yikize hano hantu harahenze bro uko mwinjiye hangaha abantu binjiyemo hano ntago bakwishyura sare ni passion ibingi bitubikora ko tubikunda harimo n'abubuntu abenshi ntamwe uko muri hano mwese uko mungana hano nta wishyuye urumva rero ibingi bitubikora ni passion yacu nta kereka ufite nk'umuterankunga ariko impamvu nge ntakibikora nuko ntago nshobora kumanuka kizimbabwe nkore konseri hano nta muterankunga ni ukwitanga ni ukuvuga ngo nka buriya merci icyo aba ari guharanira ni consistency ashobora no kuguza akaza akabakorera konseri ikibura ntabwo kinakomeye ikibura burya ni team ni uko twebwe tubikora turi abahanzi tukagaruka twibera n'abamanager abantu bazi gucuruza abahanzi baze muri business unegurire konseri nk'unsa trading kuri stage sugomeza ari kunguka iki noneho merci icyo yungu kuba muri hano ubwabyo ni inyungu mbere se wajyaga gutunga kamera hano ari byibuze akanyungu ari kinakuramo nyuma y'ibyo byose kinakuramo yazamuye azamura abahanzi akunguka mikize mu kuzamura yumenyekanye se ntago wunguka mu bundi buryo niyamenyekanye waro kuba amafaranga mfite nayo se buri koko yampaye cyangwa gukinamo nibyo byampaye amafaranga ni ukuvuga ngo hari ibintu dukora kubera ko inyungu zabyo ntago ari zo direct kuba nje hano nkasetse ahangaha ubu ngiye guperforminga hano muri Genzi Comedy ntago nshatse sinaza kuko amafaranga nkura ahangaha ntago ariyo mafaranga atuma ndamuka isara kwishyura ariko aranyishyura cyane ngiye nta bintu by'imikino ariko hashize umwaka mvuye ubwo mperuka kuri stage hashize umwaka ayo mbwa ntago bireba itangazamakuru ubundi kubera ko dukorera make ntago tuyavuga mu itangazamakuru wumva umuntu umuhanzi umaje ngo baguhaye angahe ntayavuge abateye isoni abari make ariko nanone amakuru bankubise nk'ibihumbi icumi kuri stage nk'aka ngaka we nzabwanuka nzahita mbivuga ntawe ubimbajije ariko kubera ko ari makeya ugirira ibanga umukoresha wawe uraceceka gake gake icyarimwe gishya nk'icyarimwe gishya cyo kirahari ahubwo hari akazi ngomba gukora ibyo nakwita nk'umuntu nk'umudirekita cyangwa wanditse filime akeneye umwanya wo kwicara akayireba neza mbere yuko ijya hanze ukareba ko nta kibazo gihari sindabona umwanya ko muri iyi minsi hashize nk'icyumweru mfunguye restaurant undacyari mu bintu by'inyanya n'ibitunguru n'iki byose ntago ndi konsantere cyane kuri art ariko iyi weekend irarangira byose setup ntirangije ni ibintu ni bishyashya murabizi hanyuma ku wa mbere bazayibona kwa kabiri sorry business ya restaurant ifite mu usanzwe ukora zari inzu zo kuvuga uti kimwe n'izagira ubusanzwe njyewe ubusanzwe nakuze nkunda nifuza kuzagira restaurant mushiki wanjye niwe wabibugande wanyandikiye arambwira ati finali ukoze resitora arambwira ati zari inzozi zawe ndavuga intege nakundaga ibiryo noneho ntabwo nakundaga ibiryo nakundaga resitora nkunda kugaburira abantu ni ukuvuga ngo niyo ku nzu uramba mekinga ashobora ngo mwariye mwahaze iyo muhaze nyine nabagaburiye mba numva nishimye ubuntu uje guhangana na Austin ubuse uri kumbaza ibibazo n'icyambere kitararanye urumva so nakunze resitora impamvu rero yayo none ahangaha nkuko mubizi
n'inkuru mwarazikoze zuko nagize uburwayi uburwayi nanasubira no kukindi cyakibanjirije nahagaritse ibitaramo cyangwa konseri kubera kubera ubushobozi buke bw'umubiri umubiri warunaniwe kandi konseri urara majoro utegura so byagezaho mbihagarika nibabaririzo stress zo gutegura igitaramo kubera imbaraga nkeya ibyo birarangira impamvu za restaurant none ahangaha rero nari mbifite no muri gahunda na mbere yose ako cyambere cyari ubwo burwayi cyari kwivuza ibyo byararangiye ikindi muri mu kwa 10 nduzuza imyaka 10 muri carrière so itariki natangiriyeho comedy cyangwa se gukina filme niyo nzicara nkavuga ngo mu myaka 10 maze muri carrière nyikuye miki mujya mu batari bagiye babaho bikarangira nabi cyane ukajya uvuga se uyu muntu yagize FM ubu bimeze bite eh yagiye hehe cyangwa se ugahura nawe ubuzima bwaramukubise eh byaranze ubwo rero mu rwego rw'uko ntazicuza imyaka 10 namaze muri carrière natangiye gufata tumwe mutuntu nkura muri carrière nkadushyira ku ruhande kubera ko maze no kugira umuryango mfite umudamu mfite nabana kandi batunzwe n'impano yanjye ariko impano yanjye batunze kuko ndiho ndamutse mvuye kubirayi cyangwa se nkagira uburwayi babaho gute kuko ntago na performing sinakina filme so ubu natangiye kubategura mu buryo buri rongo utamunyine uburyo umuryango wanyu ushobora kubaho cyangwa se business ushobora kooperatinga njyewe ntabigize mu ruhare kandi ikanyinjiriza karate na request wakoze uvuga umuntu wabaye pare uke umubyeyi wawe bino abantu benshi bagira ngo niko byagenze iyo nkuru yaciye no ku Nyarwanda Iran iyo nkuru ya mbere bankuzeho nk'umwanzi niyo ya mbere yakozwe na Theo ndanamushimira niba abone kino kiganiro ndamushimira cyane kuko niwe wakoze nkanje cyo gihe nari umunyarwenya ariko nkikoresha amafoto gusa kuri Facebook amafoto asekeje kwicara ku meza ibintu byo kurya amafaranga n'utuntu nk'utwo ngutwo nyine tw'aba upcoming uratuze bwo kuza wishakashaka nyine uvuga uti uyi gake gake bagutumuna intege yo gwase nkubwo nawe urashaka kumenyekana eh hari umuntu wanditse comment ngubwo nawe urashaka kumenyekana ku mutima nturankomye ubusubiramo se ubusinza hanara ahubwo we tandikana we na account ye warayikuye ako hari ndamushuje cyane hamwe nundi wavuze ngo sinabasha gukina filme ngo ibiro byanye ntago byakina filme ndamusuhuje ubu ari kundeba ahubwe ara nankunda buri eh ntimukacine je abantu impano ntoya ntimukazicine je ari umu type wigeze kuza guperforminga no muri Genzi arashya byahatari mpitamo amara merci ndambwe mu type urabizi uyu mu type wahiye uzamumpereze ngiye namubonyemo ikindi kintu ashoboye kandi umutipe nzamuza mu myaka iri imbere muzamubona ndamwibikiye cyane ko nyina amaze kubona ikintu ashoboye eh hari giye umuntu abatabona babagira inama n'iki byose ugasanga ari kwihatamo ikintu kitaricyo cyangwa eh kandi afite ikindi eh rero tubira ku kintu cyo kuba pare mu bwe bwa papa pare eh papa yashatse mama urumva papa yashatse bakora ubukwe bamaze gukora ubukwe kubera ko papa ni imfuri wabo urumva nta mukuru we wundi cyangwa iki nta nini gaba afite barana abapasiteri urumva katwa umuhungu wanjye ni mukuru yabinkoreye akaba ku ruhande rwanjye mubera pare ariko ari nko kugurizanya nyine nanjye buri ndi mu mwenda ni nkenera pare ni uzamuba nyine kuko ni umujamu wanjye papa hari ubundi se nakoze ngiye nasezeranye mu murenge eh ntabwo ko nakoze byonyine ariko uzakora ubukwe nimba ibyo nshaka byose nimba nabigezeho ushaka ibiki kiboke uzema nasezeranye byubwe ndabukwe eh ubukwe buri ku Nyarwanda noneho ubukwe bwanjye buranarenze nta videographer n'umufotografe nari ni Nyarwanda gusa nari nikeneye uvuga ngo iyo bashitse bantuye nshaka kubereka video y'ubukwe bwanjye ndadownloading niba batera strike muzambwire nizigere ebyiri zizaje kubesha tunakuyeho ibintu byanjye kureho hakirikare reka da yabashitse ngembe reka onoraine kuri YouTube njya abwirira nkambere ko byari bimeze nyarwanda na mateka yawe nyarwanda ndayikunda cyane ndasuhuza boss kuko natwe ya mbere niho yanditswe hakurya y'amazi ndetse nundi bari bafatanyije na rimisago nawe nuwe yanashyize muri seburi kuko n'iki byose ndabashi nyarwanda ni mu rugo uyu arabizi n'inkuru ndaze editing
Eh, bese bavandika inkuru bakayikuka editing. Oya, ni ukuvuga ngo ngiyewe nsoma inyarwanda nk'umukozi w'inyarwanda. Umunyarwanda. Arabizi ngende ndi mu mambure. Maraja wa mugani wasanga. Eh, ndasuza mupenda uri hose inkuru ya proving ije. Hanyuma tubiye inyuma rero. Tubiye inyuma bwana kibonke. Unoje guhangana na n'umwitwa Austin. Oya, kandi turi kumwe hari ahubwo kwa Austin. Mutahangana. Mfite kwa Austin merutse kwava mfite ideni rya 7. Namubwiye waje wanje ukayarira nawe. Aho kunyanya kure umufuka kuri mu businessman ibyo ari ku Gaspia ngo ini wanje urye bihuriremo. Ariko yabyanze yageze. Arukomojo ko umaze iminsi cyane mu gishida soko bitewe nuko baragaza kujya muri restaurant. Nago zongera gushimbaga muri restaurant kugura filme. Oya, setup nabisobanuye y'ikintu gitangira ura concentrating ko kigenze neza. Ariko by Tuesday zabyararangiye. Urumva gushaka abakozi kureba ba chef beza ibintu byose. Eh, urabanza kumva service ko inyine ukurikirana ikintu ku kindi. Ibyarangira bikabimeze munyihangane ho gato namwe mukunda ko ntera imbere mwana. Namwe mundeba munkunda ntago mwifuza se ko ntera imbere. Baze kurira hagana. Baje bazi wanje urumva eh. Mike arabasuhuza ku ibyo arababwira byose arababeshye. Ntabwo mbizi ariko ko begenda kose arababeshye. Na restaurant afite ibyo arimo. Eh, arayifite. Surebe ukuntu angana. Iyo restaurant suva kwihari ni restaurant ishaka abantu bamereye nabi. Ibyo wari wajya muri farumasi ugasanga umuntu umukobwa urwaye ibiheri mu maso acuruza amavuta ukamoze wowe. Eh, ngo ntabwo nakubaye muri ibintu bya restaurant mwana. Ariko njyewe ni ukuvuga ngo impamvu nkora restaurant ngana gutya ni ukubera ko ni icyumweru cya mbere ndagira ngo mu minsi iri imbere nzabereka ifoto ya before and after. Eh, ntabwo nahera kubyibushye. Hanyuma nge sinda after na gym. Eh, witukana. Hanyuma bwana kibonke. Amakuru mfite nuko turi gusoza. Amakuru mfite nuko umuntu witwa Kenisi faranga yarimenye kumeza muri kwiyorera. Mu bijyanye n'icyo no gufana gaso. Ari guhereza influencer? None nimero yo nanjye yame. Ah bwana kibonke. Faranga wayamani ngo yabinkora Kenisi niba ari ufite sauce? Ye mfite amakuru hagije ku faranga umu influencer wetse. Hari nabishyuye ngo babone ni make baravuga bati nako twambara jezi. Oya. Shabyamba bazamana ukuntu ngiye ntago wishyuwe. Ngiye nuko ngiyewe. Kise ndi. Yarari nago yarari hano tumusaba. Mari. Nande gusanga. Tukureke icyo gishya ko ruwa yanditse ko ruwa. Akukunda cyari mu gishya. Yego cyane. Ifilme nziza nyine ubona ifite script nziza. Uko yanditse cyangwa se uko yitegura niko abonye abantu bayakiri. Ah, abantu bose bayireba barayikunda cyane. Nangira mu mafilme nakoze meza. Ikindi navuga cyo nuko izigiye kuza zo noneho icyo nababwira cyo nuko turi kuri set. Abakinyi ubwacu twebwe abakinyi twarakinye turarira. Twarakinye marira araza turahagarika. Turahumurizanya bro nyine bya bindi biri so touching kabisa. Nubwa mbere nakoze amasene akora ku bantu bakavuga tumva dufatemo agapoze tube tuganiramo twongere dukine. Ni filme ifite meaning, ni filme nanditse ntuje nyine nta bintu bya stress kandi ni narangira ntago nzaba kwa kundi bafata filme kamara imyaka ingahe kugira ngo yukamure mu dufaranga ya nirangira nzayisoza fresh ibe filme nyine umuntu areba ifite story nirangira birangire kabisa. Eh, restaurant herereye dusoza. Eh, herereye Nyakabanda abazi high table ni ruhande rwayo. Ushobora guhamagara nimero 0785 644 2058 tukaguha icyakura. Ntabwo ari uriya muceri n'inyama gusa biba bihari, hari n'ibindi byinshi cyane bitewe n'icyo ushaka. Dukora na delivery muri Kigali ahantu hose ushaka. Seriveri beza cyane. Apana ubwiza byo gukurura abagabo mani. Restaurant ntabwo ari akabari. Mwese ndabasezeye. Bakiriya beza. The Choice Live.